Ushobora kujya ku kazi, ukajya guhiga icyagutunga, ukareka ukajya kwirirwa uvumba amayoga wagira ngo warasaze. Ubwonko ku mushito. N'agatunga amabya ku mushito. Ngo? Gatunga amabya ku mushito. Nimba wanyimye, wanyweye ibyuma. Ubundi urankubita. Nanagusandaza kugira ngo nibyo Gakubitwe n'inkuba yambaye ishashi, gakubitwe na Gakubitwe n'agaca cyangwa gakubitwe na miranza nyamunsi rindagira. Kamene w'inkwari, kamene w'inkwari zawuzuye akajori. Nawe kamenwe hoside. Kagwe Kagwe rwa nabi. Kagwe mu masaha. Ntingubure n'ubucamo, kagwe mu mayira abiri, bayoberwa Uvuge iyo wavaga n'iyo ntuhagurarikire. Bayoberwa iyo wavaga n'iyo wajyaga, gapfana ipfundo, gapfana insya wabuze uzi kogosha. Bambasi. Ubugoryi ugira bwarakokamye, wabwoheje n'umwana wawe. Kokame cyangwa Urwana rwawe ntirwanyibye ikariso yanjye ejo bundi. Kanibuye. Sinayimufatanye. Kuki utayimwambuye none kuba yarakwibye ikariso se? Uretse nzamukubita agafuni. Ureba ukuntu twajyaga dusangira. Ubwonko nzabusandaza. Aho duhuriye hose turasangira. Ntayo nguhaye. Ngo gahabwa inyundo y'agatuza cyangwa uhabwa ifuni mu gahanga. Iyo ni inzoga. Kwirambura nk'ikirango. Ubwo mpumuro. Icyo kirabishoboye. Barwita urwarwo. Wagegera we, uri kunywa bino bintu, uzi ko baduhamagaye, uzi ko akazi kageze, baraduhamagaye ngo hepfo hari abaribwa, none uracyari muri ibi, uri guhorota. Ambara tugende. Uri kurindagira ugiye. Ambara tugende. Uri gukubita, ndanyagukubita n'inkuba. Nyine ambara tugende, akazi katangiye kandi hari hepfo barahibye. Jya Uranyereka gutabara nimba ushinzwe uwo muzimu ngo ni umutini. Mani igira Jyana ayo maguru hirya, amatambika ameze nk'iyawe se iyo hirya. Nzoga y'umusigire wambaye. Inzoga ni iyande? Ni iyawe? Nta nzoga ya nzonyo nkeneye, nayetetane, nayetetane, ayijane. Akazi katangiye. Ayijane, yego. Akazi katangiye. Kabuna, akazi katangiye. Uyu munsi afite konje, yareke peyi, yareke ipeyi. Ntabwo ukora. Akazi naragakoze. Reporting. Akazi naragakoze, ubundi wowe uri kumbaza. Ni wowe wamusindishije ra? Abe byumvishe. Ah, urabona nigeze Mushaka yuko urabona mbasomya. Nigeze nasoma n'agati. Yabingi, ambara tugende. Mushaka yuko mbasomya, ariko sinabasomya, mwasaze, mwayagaye mwese. Ntabwo ujya mu kazi. Ubundi wowe uruzi muze wakinkubitesha, wakinkubita, muze kinkubitira. Ntabwo ujya mu kazi nyine. Inde? Reba igihe yahereyemo. Ninde ujya mu yicaranye nawe. Wagiye mu kabi kanyu, ujye muri wene wanyu. Ntabwo wuzuye. Ubanza warasa. Biragaragara. Ubanza warasaze wowe. Biragaragara ko utuzuye. Ubangaraga kabone. Umugore wawe ari he? None musanzwe mukorana tu. Umugore wanjye sahiye kumureba. Wamusenze wowe. Bakubita nyoko yanze se. Umaze kuntuka wowe, warangiza ukambwira gutyo, naguha nyoko buriya nubwo wasinze njye ntabwo. Usibye kwica umuntu wowe ushinzwe uguhe umutekano. Urashaka ko ngusoma? Wowe yandekura. Urashaka ko ngusoma? Urabona Aha hantu si ufashe. Wamabyo urashaka reka ko mfatire umurizo nyine. Muze waje kobesi muze. Okay. Muze. Ntasore uje guhungabanya umutekano, uje guhungabanya umutekano hano. Icyo kintu cyose. None nimba baguhamagaye ngo baribye Bakubita n'inkuba, wagiye ku kazi. Urebe ko ari bari kugenza. Wagiye Nubwo yayimye. Wagiye ku kazi kava. Uyu muziha. Ujya ku kazi ka leta. Wa nyoko karendagira. Genda ujye ku kazi. Nagukubita n'inkuba ikaguta ku gasewe. Nta kibazo, n'ubundi cya nyina. Ibeshya inkubita none wowe. Oya, genda, genda ujye ku kazi. Ugenda ujya ku kazi. Nta muntu ukubitaga umusinzi. Genda icara hano, gahinda kanyu. Karindagira. We mwihorere. Wagutinya kugutura akabi kanyu. Uretse gato, uretse gato. Wowe uri kunkubita, uri kunyicara hejuru ngo ni inzoga uri gusha, akira nkusomye yumva iyi nzoga azirashaka ntacyo muri. Sinzoga wowe zagushiramo, hari igihe zagushiramo. Inzoga ni Hari igihe zagushiramo. Bwa.